gahunda ya elevetire yo muri Eco Bank ni gahunda yagenewe guteza imbere abagore bagitsina gore yaba bakobwa cyangwa se abadamu n'abafite abakozi babadamu cyangwa se abafite anga services zigenewe abadamu abo dufata nk'abakiriya ba elevate ni company zigizwe n'abadamu ijana ku ijana nubwo ngo abanyiri mari ari abadamu ijana ku ijana cyangwa se abadamu byibura bafitemo 50 ku ijana icyo ni icyiciro cya mbere cyangwa se ni company y'umugabo cyangwa se abagore ariko bafite byibura abakozi 30 ku ijana ikindi cyiciro nubwo ngo ni company zishobora kuba ari z'abagabo ariko zitanga service zigenewe abadamu cyangwa se ibicuruzwa bigenewe abadamu gusa niba ni nk'amasaro y'abadamu abacuruza amaverni abacuruza menshi nubwo ngo abo nabo baza mu cyiciro dufata cya elevate nubwo ngo harimo izihe gahunda harimo gahunda zitandukanye hari ugufungura konte tukaguha uburyo bw'ikoranabuhanga bugufasha muri transaction zawe za buri munsi nubwo mu gukoresha konte bikoroheye hari system Eco Bank yashizeho yoroshye twita Omnilite nubwo ngo igufasha ku kwishyura abantu batandukanye kandi iyo sisiteme iroroshye cyane ku buryo abadamu hari igihe tuvuga ngo wenda ntabwo wakunda ibintu by'ikoranabuhanga cyangwa iyo sisiteme yakoze ku buryo yoroshye ikindi nanone ni amahugurwa tuba amahugurwa atandukanye ibyo byari mu bisanzwe ku muntu utakeneye inguzanyo ushaka kuba umukiriya wa Eco Bank muri elevate ikindi kiyongeraho ni inguzanyo abantu benshi iyo mvuze inguzanyo baravuga ati se inguzanyo zibaho zitandukanye mu bucuruzi butandukanye ariko tubahera inyungu ya 12 n'ibice 75 ku ijana bagatanga n'ingwate ya 50 ku ijana gusa urabizi ko abadamu akenshi baba badafite ingwate cyangwa se umugabo niba yamaze kuzitanga ariko tubasaba byibura ko atanga 50 ku ijana nubwo ngo baragabanyirijwe abandi basanzwe tubatanga tubasaba gutanga 120 ku ijana ariko abari mu cyaciciro twavuze bo batanga 50 ku ijana izo nizo gahunda navuga cyane cyane ziri muri elevate abakiriya bagera kuri 420 bamaze gufungura konte hakaba bafashe inguzanyo nubwo ngo ubu tumaze gutanga inguzanyo zirenga miliyari n'igice nubwo inguzanyo y'ubucuruzi tuyitanga byibura kugera ku myaka 3 ku nguzanyo yo kugura imashini tutanga ku myaka 5 nubwo ngo biterwa n'icyo ugiye gukora tukareba n'ubushobozi ufite tukumvikana kugira ushobora kwishyura nubwo ngo ntibisaba ko usanzwe uri umukiriya wa Eco Bank icyo tugusaba gusa ni ugufungura konte wamara ni ubuntu uzana ifoto na fotokopi y'irangamuntu bisanzwe n'icyangombwa cy'ubucuruzi ukaza ukaba umukiriya wa Eco Bank ukaza tukareba aho wakorana nabo nubwo ngo ntabwo bisaba tugusaba ngo umara amezi angahe ukorana na Eco Bank hoya tureba niba wari usanzwe ufite banki ukorana nayo ukaza tukaguha inguzanyo niho turebera uko wakoreshaga banki konte yawe niba nta kindi bisaba ariko tusaba byibura ko uba umaze muri business imyaka 2 ikirebaho nubwo ngo ubucuruzi bwose tubujyamo nubwo ngo igihari gusa igisabwa cyonyine ni uko wujuje za kategori zo kuba muri elevate nubwo ngo ni company y'abagore cyangwa se ni company 50 ku ijana ari abagore cyangwa se abakozi ni 30 ku ijana cyangwa se ukora product cyangwa service zigenewe abadamu nubwo ngo ubundi business waba urimo turagusura tukareba uko ikora tukareba niba ifite ubushobozi bwo kwishyura inguzanyo uri gusaba nicyo cyonyine nanone imaze imyaka 2 nubwo ngo hari abaza batugana tutagashizeho ko ari ukumara imyaka 2 ni byiza ko twabwira abanyarwanda batwumva ko byibura kuko tureba niba umwaka wa mbere wawe warungutse n'uwa kabiri niba uko biri kugenda kugira turebe bwa bushobozi tuvuga bwo kwishyura inguzanyo icyo twishimira nubwo ngo ni ikintu cyaje ku isoko gishya wenda n'abakora izo gahunda usanga hari igihe bashyizeho amafaranga matoya atari amafaranga umuntu adashobora kubona inguzanyo bitewe n'umushinga ashaka gukora ariko ni ikintu twishimira ko ku isoko ryo mu rwanda elevate iri muri Eco Bank nitwe dufite ino gahunda yo kuzamura abadamu ku rwego rwigiye hejuru inyungu ya 12.75% ku ijana nta handi wayisanga uretse muri Eco Bank abakiriya bari kuduha feedback baduha batugezaho aho bamaze gutera imbere niyo tubasuye turabona ko bari gutera imbere mu mishinga yabo ibyo ari byo byose nka Eco Bank twifuza ko umudamu yatera imbere natwe tukunguka umukiriya kandi turi kugenda tubibona muri uyu mwaka tumaze dukora twifuza ko n'abandi batugana kugira batera imbere na Eco Bank ibona abakiriya icyo twabwira
abakiriya bamaze kutugana kuko hari abakiriya bamaze kutugana bafite konte bakoresha POS bakoresha ubwo buryo twavuze bwo kwishyura ni byiza kandi turabashimira ko batuganye batwumvise ubutumire no kubahamagara bakatwita bakaza kutubera abakiriya turabashimira cyane tubabwira ko durahari kugira ngo tubahe serivisi inoze abashaka inguzanyo batugana tukayiba habakaza mu bucuruzi n'abataratugana bamenya ko atari gahunda ya promotion ni gahunda ihari muri Eco Bank izanahoraho bakatugana kugira ngo tubashe gukorana tubahe iyo nguzanyo tubahe POS hari abakiriya benshi bakenera uburyo bwo kwakira amafaranga yabo kuri iki gihe urabizi ko na politiki y'u Rwanda no kuvuga ngo no kwirinda gukoresha cash tubafite ubwo buryo bubafasha muri business ku buryo bworoheje ni karibu muri Eco Bank barisanga.